wa mukobwa. Ndakwanga, ndakwanga, ijambo ndakwanga uryumve uryiteho ndakwanga. Tubyara imibiri ntitubyara imitima. Ese umwicira iki? Iyo mitungo ntabwo ayishaka, urega n'umuvandimwe wawe. Uri kumva neza? Ibi nibyo mama yansigiye kuri iyi si ngo njye moramura nabyo. Watinze. Ndatinze cyane. Si papa we kuzana muka data n'abana be ngo bajye birirwa banoteza gutya bitewe n'iki? Ntabwo uri kunyumva ko uri kurira. Hano usigaye ufite agasuzuguro mukobwa we. Agasuzuguro ufite asa nkaho agasuzuguro ufite agatekereje nyuma. Oya reba hano niwe ndi kubwira agasuzuguro gakurikije nyuma. Se basi wari twakumvugira nabi bagufata mu sibyo? Hanze kumvugira nabi bagufata mu ngiye sambwenga. Urongera ndongera kuvuga umese. Ndaho turababiri. Ntabwo kunyumva. Uri kuribona no kunyumva. Gatsinda gafite agasuzuguro kugaragara mu maso. Iyo misatsi sha ndayipfura. Iyo misatsi ndayipfura. Reka nkubwire. Ndakwanga. Iyo mbonye isura yawe mba numva ntazi uko meze. Uri kunyumva cyangwa uri kunyumva? Mu by'ukuri tubwizanyije ukuri. Umva chérie, ibi ndi gukora ni biki? Nzakigukoresha nkakwishyinguye, nkamenya ko nagushyinguye, nimba nkayishakira nk'uko nyoko yapfuye ukazamukurikira. Basi jya bivuga ko turi abavandimwe bwari. Njye nawe tuvugana. Njyewe ako ibaza bireba. Njye nawe tuvugana. Njye nawe tuvugana. Njyewe Christina tuvugana. Aho ngo mvukane nawe byazwa nkavuka ndi wenyine. Kandi ikindi reba ahangaha ntongere kureba hasi. Ndakwanga bimwe bitabaho. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva neza? Ndakwanga ujye ubyumva ko nkwanga, ujye ubyumva ko nkwanga, ubishyire mu matwi yawe wumve yuko nzanakwica nkukurikize nyoko. Yibutsa ko mama yapfuye ndabyibuka, uri kubyibuka neza kubyibuka. Winzamura hijwi. Rego ndibuka ko nanjye mba nibuka ko mama yapfuye. Kugira ngo ni ikintu uri kunyumva gishyashya. Mama yapfuye ngaho muhamagare. Cyangwa disamukumba uramukumba mu muherekeza. Kuba mukumbuye ntabwo wamunsubiza ndabyibuka. Reka mbwire nimba umukumbuye ntabigufasha. Samwe ko utari abavandimwe, reka ngukore ikintu kimwe, reka mugukurikize. Yamenya ko turi abavandimwe. Papa yabyara umukobwa umeze nkawe kwa. Noneho ni wewe yabyaye disi mama mwiza. Ni njyewe nyine. Ntabwo ndeba se. Ndavuze ngo nzakwica nkukurikize nyoko aho yagiye. Ndakwanga njye niyo kubonye. Ndakwanga. Ndakwanga ijambo ndakwanga uryumve uryiteho ndakwanga. Kandi ubyumve neza. Reba ubyumve neza njye nzabona amafaranga muko uvuye mu nzu. Urukumva neza. Ko gisa gusa washitaniwe. Urandeba se? Urandeba iki? Wankuraho iki? Wankuraho iki? Banza undebe mu maso wankuraho iki? Karira wagira ngo nzagukurikizanya ko iyo yagiye nubwo twagusanze muri runo rugo nzagukura kandi nkwishinguriye. Ukumva? Nose kumenera amaraso bizagushimisha. Nicyo kintu ubuteze. Kumenera amaraso bizagushimisha. Ibi bizanshimisha nyine, nzumva nezerewe umutima wanjye. Kubera ko isura yawe irya hantu. Numva ni amahoro mfite. Ese karebeshwa aha ngaha? Rebeshwa aha ngaha. Agatsinda gafite agasuzuma ka nyina. Reba aha ngaha. Reba aha ngaha niho ndi kubwira. Aho kiba kikibije umutwe wagira ngo ni hasi. Ubusa nawe uri gufura. Uri gufura. Gusa n'iyi ngiyi. Yose yose mbone imeshe neza. Ukisanga he? Nta byo gupima kandi iminota 0. Uwirangira. Uri kunyumva? Uyimese ike ipfuba uyisubiramo. Uri kumva? Ntabwo urabona. Weho rindira. Ndahari. Rindira. Ibyo nzagukorera. Samuel. Umutwe wawe arakora. Umutwe wawe urakora cyane. We kushaka kumusebya wumva wikurikiye wowe Mankoze icyo utakoze ni iki nyine nkoze iki nta kintu ukoze nta na kimwe ese gufata amazi ukayasuka kuri mugenzi wawe wikuraga iki uriya mugore ni bikeya uriya mukobwa ndamwanga nicyo nakubwira wiki mwanga aho mama uko wagira ngo ari kumushyigikira nk'aho kashyikiye umwana wawe undi umwana wawe ugushyigikira uriya mukobwa Ariko se kuko mana ibi nibyo mama yansigiye kuri iyi si ngo njye moramura nabyo. Si ubu papa we kuzana muka data n'abana be ngo bajye birirwa banoteza gutya bitewe n'iki? Mana nimba mbona ari ubu buzima ngiye gukomeza kubaho muzohereze mama basi nanjye azantwaye kuko sinkibushoboye. Mama wazaruka nyitwarira koko kuba ubuzima bwananiye. Uriya mukobwa arambangamira wazaruka antwara koko. Nta kuntu waza ukamfasha ukankura muri ibi bibazo. Cyane ko mbona ntabwo ndamwanga nzanamwica. Ese akaga uzi ko wibagiwe aho tuvuye nkaho wakayiki kigiye ku basi ngo umenye icyo umwana wawe kuko amugushyigikiye cyane uko utigeze unabyara. Wibagiwe aho twavuye ushatse kurenza akaguru uwo wasanze mu rugo ubwo se urumva umutwe wawe ukora neza. Nyumvira agapfa agasanga nyina njye nawe tuzakuguma mu rugo. Agutwaye iki? Urwo rwango rukurimo rero nawe ntabwo uzaho ruzakugarukiriza. Nawe rero nkaho wakanyumvishe ngo ushyigikire umwana wawe umukobwa wibyariye ujya kuvugira kiriya gicucu cyicaye hariya. Umva rero njye nkubwire mama ndagukunda ndakubona wimvugiramo tega amatwi nkubwire. Umva mbese reka nkubwire. Iyo ataza kuba ari uwabuze ko ari nawe wabaye impamvu yuko tuza muri runo rugo. Papa we kwanga yuko aguma wenyine. Ariko natwe uko tubayeho nabi kubera uriya mukobwa we ntabwo mama babayeho neza. Hanyuma uzi iyi mitungo yaravuye he? Uko nari mbayeho hanyuma se kuki papa yagutaye, hanyuma abana uriya mwana wiwe babayeho neza twe tubayeho nabi. Mbega amatwi ntagaragara neza ngo mubwire umwana utumva hagarara ngo mubwire. Ngaho ndebe. Niba ushaka kuzanyirikanisha ku muryango wanjye urakuze, ubwo uzajya gushaka ubwawe buzima. Kuko ngenzi aho navuye sindamenya. Nabanje kumbwira uko nkubona nigenda. Utazi yava ntamenya n'iyo ajya koko. Kuko ari Abanyarwanda barebaga kure baratinyuka. Kujurira noneho habaye ikira niko habaye iki? Genda ukorera reka reka habaye iki se? Jewe ndira sabazi ni imikino noneho uri mu mikino yemvuka ntabwo naje kurira wana ahubwo nkuramo akantu k'amanga nta kirimo wana cyane ngo kari kumbabaza mwana nese byotsurira ntabwo ndikura ariko wewe ni harabaye iki? Kugira ngo uze umeze kuriya siko nkanze nyine amaso ari kundya. Ibi bintu ngomba kubikoraho nkakemura ikibazo hakiri kare. Ngende muganirize. Mama wazaje ukantwara njye ibintu maze kubirambirwa ko ubuzima bwarananiye kandi na papa ntekereza ko atabyumva. Ihangane. Ibi bintu bibaye nta ruhare nabigizemo. Aba bana ntabwo mba nabatumye, ariko ngiye kubigisha. Mwana muzisi siko mama yo kwishimiza kuri uwo mukobwa wa uriya se mushimiza se gute? Nshaka ko nshaka kuzamwica. Muri guseka umuri mwenda mwanga tuvugisha ukuri uriya mukobwa mwangira iki? Uriya mwana yakorofye yagize iki? Aho ngiye mba mbona ari uvunika hano muri ubu. Ubwo rero ibyo gusa nibyo byo mukobwa nukajya ufata ibintu ukajya urya ibintu kuko abo kinze mwerekenze muzana akantu sibyo. Ihangane aba bana rwose sinzi ubu ngubu muba mwatangiye gute, muba mwapfuye iki? Si uriya mukobwa wawe erega nawe ni umuvandimwe wawe. None se kuki anyanga njyewe namwanga nta n'ikintu kibi mba namubwiye? Ihangane ngiye kubikoraho. Ibi bintu nanjye ndumva bimbabaje. Ibaza arifasha gusukaho amazi kwere ngaho ndebera. Ntugire ikibazo, ibi bintu ntabwo bizongera. Kandi wihangane. Ihangane kabisa. Gusa se mai nakabonye muri salo umukufe nawubonye nawutwara bose bashaka kuzana umukufe siko nabonye wagira ngo warawambaraga. Uzi koko njye sisiteri wawe nagiye gufata ibintu nambaraga nkazina brother wanjye ibintu nambaye. Ese tuvugishe ukuri uriya mukobwa mwangira imitungo mwangira iki muri rusange? Ko brother kamubiri. Nkubwire ikintu kimwe. Uranjye nawe dufatanyije hamwe kuko turi abavandimwe. Urumva cya gikobwa tukakica twasigarana imitungo. Ese umwicira iki? Iyo mitungo ntabwo ayishaka, rega n'umuvandimwe wawe. Mukunde inabaye hari twazana igabana. Si byo se? Ntabwo neza kumukunda rero. Aha gusa nawe uzapfa nyine umeze gutyo. We urira. Tubyara imibiri ntitubyara imitima. Ihangana ariko ndabikoraho. Ntugire ikibazo. Ukomeza imirimo yawe. Si byo? Yego. Sawa. Reka nta n'isoni arimo kuza kumbwira wagira ngo si uba wamutuma. Nyibwirisha umutima mwiza ari ugenda akabiganiriza umwana we ngo aze yirirwa amuhotera, arangiza ngo ntabwo aba yabigizemo uruhare. Gute se umwana ungana kuriya yifata akanga umuntu? Ko ntaribi. Ubwo se n'ibyo ngibyo wambwira? Ndi wowe mbona ari umwana mwiza. Wowe mwana ndi kubwira ibintu wowe bimwe ni ibintu byunguka. Reka tuzamwice imitungo iyi. Oya kwica nakwica. Ngayibaze wishe ungana gutyo ubwo wazasaza umeze gute? Nanjye wazanyica. Ko ari umuvandimwe wanjye reka. Wese si umuvandimwe wawe? Oya ntabwo ari umuvandimwe wanjye. Nawe rero mba mbona ntazi ibyawe. Urukumva wowe ushaka imitungo gusa. Ni imitungo umwangira cyangwa umwangira ukwayo? Buri kimwe cyose kimuriho ndacyanga. Aha cyangwa se wagira ngo mwapfuye umugabo. Akubwira nk'umuhungu wa leta akajya guteta karagashinze. Nese nyine umwangira iki niba nyine nta kintu avuze kuri wowe umwangira iki? Cyewe ikintu nshaka ni ukuzamwica. Bazagufunga. Bafunga nde ariko? Imitungo uzayirira gereza. Bafunga nde? Bafunga wowe. Ye nshaka kuzamukurikiza mama we nk'uko yapfuye. Ntukamusesere. Sibyo se? Mama yarapfuye arabizi. Bro nawe sigaye nawe ntazi ibyawe. Iki urabizi nawe ndakumva. Sibyo se? Niza kutanyumva nyine nka mushiki wawe. Mwese ari wowe. Rego umuvandimwe wanjye. Use mama yanze kunyumva nawe wanze kunyumva usura ukumva nzabo wande. Ngenda kumva ariko ntabwo nagushyigikira mu mafuti. Ibibaho. Imana izamorera nibona mama kugaruka kumfata byanze Imana izamorera. Ujye bakomeza Imana ibibareba. Si ubu ngubu papa w'ubundi aba yagiye buri gihe ku buryo notezwa yagiye. Wapi pe? Nawe rero urandengushye mama yambujije kumwishimishirizaho ngiye cya gikobwa iyo ndi kugikorera ibintu bishya urumva nishimye barisirije. Kuri wowe. Ariko baba babaye. Abo uzamugerewe uzaze ndi kumukorera ibintu bibi. Uzwi bari wishimye. Nashuka nk'ukubisa wowe. Wanjye meze. Ahita nkukubita. Yewe ukakubita. Bro nawe. Rega nawe ni umwana. Sibyo? Umwana akeneye urukundo nk'urwacu twese. Mba ndabizi neza ko nuramuka usubije ubwenge ku gihe. Urumva ukareba ino mitungo, ukareba ino nzu, ariko ibaze cyagiye twari tubayeho nabi. Wabayeho neza sha. We na mama we bari mu mujyi banezerewe, twebwe turi kurya ibijumba bivanze na ntabwo ubyibuha. Ese ni amakosa ye? Ahubwo ibyo byose wabirinda. Ni amakosa ye na nyina. Ahubwo papa hari amakosa agenda gukora nyine atari meza. Ya. Akabishingije papa. Ahubwo ndumva umuntu uri gukomanga wajya ukareba uwo ari we. Njyewe Kristo njye gukingura. Ikibi cyawe nanasuzugura rero. Njye no kuzajya unsuzugura. Wagiye uhamagaye se cya gikombe kikaza kikamufungurira. Nari gufura we kandi we nta kintu. Meze kuhaguruka akajya kumufunga ibyo bisaba iki? Hari iminota ibiri birimo. Gihamagare se. Binkorere. Yaraguhamagara ko bavuga mu izina cya gikombe ngo yitwa nde ngo Miyamu. Miyamu! Sumwe ngo ndasuzugura umva bagasuzugura afite. Wasuzuguye. Miyamu we! Washana waje. Ndakora Nari narasoza. Ureba umuntu uri gufungura ku gipangu. Nzakwica ko gisa gusa. Yego. Niwe neza. Yego. Urugo ni rwo mukobwa witwa Mariyamu. Yego ni Mariyamu. Yego Mariyamu. Yego. Namubona numushakaga. Ni amahoro se. Ntabwo nta kibazo rwose. Ni amahoro koko ntabwo ubeshya. Mushakira amahoro rwose nta kibazo, mfite inkuru nziza bundi muzanye. Njyewe. Niwe Mariyamu? Ni wewe? Yego, murabibwira cyane. None nimba ari wewe aramadepoje mu minsi ishize ushaka akazi. Natsinze. Yego ni wewe. Wadepoje koko. Mana shimwe akazi ndakabonye we. Uriya mukobwa sinzongera kugira umureba. Iyi ni njyewe. Aha. Nzaba ndeye ibyanyu. Sabibona. Abibona mushyinguye nkamujyana ikuzimu. Ubwo se umusanze? N'ubu umusanganye. Yewe. Rero akazi akabonye. Watsinze. Ahubwo se akazi nazagatangira ryari? Ubwo sinzi twagushatse turakubona. Nimero yawe twarayiguze. Nayo rero iyo watanze mu mwirondoro ibyangombwa twarayiguze. Nabuze telefone niyo mpamvu. Warayiguze? Yanga. Ariko naje nshakisha bitewe na mwirondoro waduhaye harimo aderesi yawe nyine ye arumva aderesi y'ahantu. Naje nshakisha rero niyo mpamvu none naje naje kugira ngo hano ariko ndabaza mukamanza mbaze hano ni umuti. None nawe yakiriye. Nziza cyane. Akazi wakabonye rero watsinze. Byakiriye gute? Biranshimishije. Nari narabuze ahantu nzakura akazi ni kuri murakoze ahubwo Imana ibahe umugisha. Noneho muri iwacu ku kazi iwacu iyo twatanze amahirwe kugira ngo abantu badepoze bashaka akazi wagize amanota menshi make watsinze wahize abandi hari impano tumugenera tukayimuha mbega nk'agashimwe. Nyine twamuha agashimwe kugira ngo mbega tumuneze kubera ko yahize abandi. Rero impano irimo hano bibaye byiza wagenda genda uyirebe ukikoresha. N'ibyanjye ibi byose niyo rwose Mariya ntabwo babisubiza ntabwo rwose nta kibazo. Sawa murakoze kanyitegurira. Genda rero uzansanga hano ndakongera hano. Sawa murakoze. Nzamujyana simbivuze nzamujyana ikuzimu. Pamara tutanavukana. Uvukana nande? Rero ko watinze? Natinze cyane. Watinze cyane. Ako nta kibazo. Rero ukuntu rero usa neza cyane. Rero rwose no mu kazi ni uko uzajya usa rwose ariko usa neza. No mu kazi ni uko neza cyane rwose. Sibyo? Hari nakwibwiye. Oya ntabwo wanyibwiye. Yitwa Dinezoro. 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 None rero nagiye nawe kuwa mbere uzo utangira akazi kuwa mbere saa mbiri. Ukagera ku gihe rero ubundi tuzerekana mbere kuwa mbere. Hari ikibazo? Nta kibazo ni ukuri nzagerera igihe nta kibazo. Ni byiza rero. Hari biri kongenze kwigira nta kibazo. Nta kibazo. Urakoze cyane.